akanyuma nakubaza hari akantu maze iminsi impariraho cyane n'abadamu cyangwa se nganiriza abadamu ariko nkumva ni bakumva neza cyane none nkavuga no kereka nzashaka abashumba cyangwa se abantu bakuru bantanze muri iyi mishinga y'urugo bambwire uko bigenda ese umugore n'umugabo muri cya gikorwa cyo muri ministeri y'urukundo bageze hariya mu gikorwa cy'urukundo bageze muri ministeri yabo buri wese yibereye mu bye noneho muraryamye mu gitondo murabyutse ejo murangiye muraryamye ejo mundi murabyutse umwe arakariye aho undi arakariye aho umwe ngo umugabo ntanyitaho undi ngo umugore ntanyitaho ese pastor ninde hagati y'umugore n'umugabo ninde ukwiriye gusembura cya gikorwa cy'urukundo urakoze cyane igihe ngigisha abagore benshi cyane kandi nkavugana nabo cyane cyane n'abakobwa bagiye gushaka ni ikintu gikomeye kandi dufite inshingano buriya Imana iri mu mugore sinzi ko ndi bubivuge wenda ku buryo bifite intuza iri mu mugore ni ukugira ngo umugabo ajye gushaka yari ndi kuza kumufasha ariko situation nini yaje kumufasha ubwo ibindi byose bitangwa n'Uwiteka yaje kugira ngo kiriya gikorwa cy'urukundo gihame waje kugira ngo ukore kiriya gikorwa nicyo kintu ufashe umugabo nicyo kintu uza kuzuza umugabo igikorwa cy'urukundo nicyo Imana yaturemeye abana baza nk'umugisha amafaranga aza nk'umugisha ibintu byose so rero ukuntu bimera iyo habayeho uwo mwanya wo kuvuga ngo umugore arahuze n'umugabo arahuze na nka rutuntu bapfuye kugira ngo bigire umugore rwose niwo ugomba gusembura iki kintu barakubwira ngo byonyine kuko abagabo n'iki kintu Imana yabahaye kugira ngo bakore Shuti bakunzi biyo bakamana TV twongeye kugaruka muri cya kiganiro cyacu uyu rugo niki tugarukanye noneho umutumirwa ariko mbere ko twakira umutumirwa reka tubanze tugaruke gatoya kuri yansanganyamatsiko yacu cyangwa se kwiyerekwa ryacu urugo niki urugo ni kampani y'Imana nanasubiza ikibazo maze iminsi nakira cyane mu bibazo abantu bambaza ngo se kuki urugo narwise kampani y'Imana ngo ko kampani ari ahantu bacururiza ari ahantu bashora bakunguka mbasobanurira neza cyane yuko n'ubundi urugo ari kampani y'Imana kandi yungukiramo iyo Imana iguhaye urugo ibiguhaye kujya kubyara ukunguka ukayibyarira abadokteri ukayibyarira abarimu ukayibyarira abahanzi abacuranzi abavugabutumwa abapasiteri abagore beza n'abagabo beza ndetse urubyiruko ruzakorera igihugu rugateza igihugu imbere n'Imana ikabyungukiramo ariko iyo udafashe neza rwa rugo Imana yaguhaye ubyara abajura ukabyara abicanyi ukabyara abasambanyi ukabyara abagome muri rusange ugasanga aho kungura Imana urayihombeje ahubwo wunguye Satani niyo mpamvu rero mu gisobanuro kampani y'Imana nicyo ngicyo ari naho rero tugiye guhera twakira umushumba witwa Catherine Mwesije umushumba kuva South Africa akaba ari umugore w'icyitegererezo wabashije gufata neza kampani Imana yamuhaye ndetse we n'umutware we bafatanije kuyobora kampani Imana yabahaye bakaba bayoboye n'itorero neza reka mbabwire inshuti bavandimwe iyo utayoboye kampani Imana yaguhaye yitwa urugo nta nubwo ubasha kuyobora itorero ntabwo wabasha kuyobora n'umudugudu utuyemo ntabwo wabasha kuyobora akagari cyangwa umurenge ndetse n'akarere ariko iyo wayoboye neza kampani yawe uhagaze neza muri kampani yawe ya kampani Imana yaguhaye ubasha kuyobora n'abaturage Imana yaguhaye niyo mpamvu muzabona igihugu gifite abayobozi beza muzajye mumenya ko gifite n'abayobozi ba kampani beza reka twakire Pastor Catherine agira icyo atubwira tuguhaye ikaze Pastor urakoze cyane Imana iguhe umugisha mwinshi cyane ndagushimiye kuba washoboye kunyakira mukozi w'Imana Evangelist Eliane ndashima Uwiteka ko ampaye umwanya kwambanye nawe Uwiteka umugisha
Amina cyane. Eh tukimwakira hano rero muramubona ko numubyeyi mwiza. Uyu mubyeyi nimugire ngo numuntu wa hano hafi horoshye. Nabibabwiye ko aba South Africa afite urugo afite abana bangahe pastor? Bane. Afite abana bane numutware papa wabo akaba afite na company ya business. Company y'ubucuruzi ari we CEO wayo. Akaba afite itorero ashumbye kandi rinini cyane. Akaba ari n'umuyobozi mu kihe gice kandi nanone muri diaspora mu rwego rw'igihugu rw'isi ama senior advisor. Uwa murumva ko n'umujyanama wungirije muri diaspora ku rwego rw'isi pastor yesa guhumugisha iyo mirimo yose oh haleluya cyane akaba anafite n'ubundi ministeri y'abagore babayobozi breakfast noneho we ministry ye irareba kuri babagore bari kuri high level bari ku rwego rwo hejuru abayobozi yesa shimwe cyane murumva ko n'umugore ufite imirimo myinshi cyane kandi kwisi imirimo itoroshye ubasha kuyifatanya gute pastor tubwire urakoze cyane urakoze kumpa umwanya wo kuvuga ngo urugo niki ngira ngo ya uyekije kubivugaho neza urugo niki so urugo rwose ni institution y'Imana nko kwakoresha company y'Imana n'umushinga w'Imana actually ni ikintu Imana yaremye cyambere yayifite minyungu kurusha ibindi bintu byose amen urugo rero ni kintu Imana mvuze ngo urugo bimuge busanzwe naho umugore n'umugabo urugo ruburugo ari uko umugore n'umugabo bahuye iyo bahuye babumwe noneho bakitwa urugo se yebizwe urugo rero impamvu nshobora guhagarara ku jambo vuze umutwe ikiganiro kivuga ngo urugo ni iki iyo umugabo n'umugore bahuye ntago Imana bahuza ku bwindi nyungu ibahuza kukunguka nkuko bivuga mu itangiriro cyo cya kabiri umurongo wa 28 kugira gute Imana irema umugabo n'umugore yes yaremye umugabo irangije imuremera umufasha ariko imuremera umufasha irangije iravuga ngo batware ishyiramo ijambo kuvuga bombi babiri batware so yutwara utwara iki n'ubuyobozi nibyo biva mu company siravuga ngo batware bayobore ibikoko bayobore ibyo mu nyanja bayobore ibintu bitandukanye bayobore abantu bayobore byose twahawe kuyobora gukora ibintu byinshi bitandukanye sinuvuga ni company ariko ntiyanavuga ngo batware gusa uravuga ngo bagende nabo ba multiplying nuvuga ngo bongere bagure bakora ibintu binini cyane so ibyo byose birajyana n'icyo uvuze ngo urugo ni intuzo so institution ubundi uvuze institution ni ikintu kinini gikeneye ibintu byinshi ukora kandi bitandukanye so ndemeranywa nawe rwose kandi n'icyo niko Imana bivuga urugo an institution y'Imana niho rero nshobora kuvuga ngo uwo ni umugambi w'Imana ufite warumbwiye ndashaka kukomeza washaka kugira ngo nkomereze ku urugo niki nkomereze urugo niki noneho tukiraho ngaho pastor ku rugo ndashaka kugira ngo noneho twebwe duhagaze mu cyuho cy'abagore kubera ko uyu munsi pastor impamvu iri yerekwa ryahagurutse cyangwa se impamvu iri yerekwa ryanjemo nuko nababajwe cyane ndetse nkanarushaho gusengera divorce ziri hano hanze gutandukana kw'abashakanye ariko noneho nkavuga ngo mu nzu y'Imana kuko twebwe turabakozi b'Imana uri umushumba ndu muvuga butumwa twebwe uyu munsi duhagaze muri ministeri y'Imana iyo tugiye mu mategeko yo hanze biremewe cyane kubera ko abayoborwa n'amategeko yo hanze bafite ibindi bagenderaho ntabwo batinya kwicana nta tegeko ribabuza gusambana nta tegeko rigira gute ariko iyo tugeze mu nzu y'Imana ntago byemewe yuko umugore cyangwa se n'umukobwa mu mategeko 10 y'Imana ntabwo byemewe gusambana ntabwo byemewe kugira abagore babiri ejo ndi nahoze nsoma ijambo nshaka no kuzabwirizaho rivuga ngo umuntu kugira ngo abe umushumba aba ari umuntu ufite umugore umwe cyane rwose kugira ngo abe umudiakoni aba ari umuntu ufite umugore umwe pastor nararisomye ubwoba buranyica ndavuga se aba bantu amatorero arabizi ubu siyo umushumba adivorishije akongera akajya gushaka undi mugore cyangwa undi mugabo aba yarasomye iki cyanditswe ntabwo kiri mu isezerano rya kera kiri mu isezerano rishya nkibaza noneho uyu munsi twebwe nk'abagore pastor ndashaka ko duhagarara mu cyuho kubera yuko nitwebwe Imana yahaye inshingano nitwebwe Eva Imana yanyuje nitwebwe Satani yanyujijemo aradushuka natwe dushuka abagabo bacu dutangira gusenya kampani ya mbere yo muri Edeni noneho uyu munsi ni natwe dukwiriye kuba twahagarara tugasenya iki kintu kirimo cyiza mu itorero ry'Imana kirimo cyiza mu bana b'Imana so ndashaka kukubaza nk'umugore
uyu munsi wumva inshingano yawe cyangwa se nk'umushumba kandi w'umugore inshingano yawe cyane mu rugo imbere y'umugabo wawe imbere y'abana bawe wumva wakwifata gute ese ukeneye wowe ko bagufata gute ese ninde ufite inshingano cyane zo gufata urugo hagati y'umugore n'umugabo urakoze cyane icyo ni kiri gikomeye kandi cyiza cyane yego rwose urugo ruburugo nkuko nabivuze ari umugore n'umugabo so umugore rero dufite uruhare runini cyane kuko Imana irema Adamu yamuremeye umufasha nuvuga ngo yujuri umufasha ubuje kugira ngo ufashe cyakintu umugabo akeneye kugira ngo ashikeho uza wuzuza iki Imana yaremeye umugabo so rero impamvu tuvuga ngo turafasha iyo umuntu aje kugufasha abaje kugira ngo akore ikintu kinini akore akiri ukuntu banavuga akore ngira ngo n'icyo udashoboye gukora so rero Imana yarazaho mu rugo ko ari ahantu yaduhaye uruhare runini so umugore ni ufite uruhare runini rwo kubaka urugo nkuko Bibiliya ibivuga ndaza kwivuga ko ari umugore wese ntanewe atari n'umukristo gusa muri Bibiliya kandi ariko twese niba twemera ko twari mwene Imana ja muri Imana iravuga ngo umugore w'umunyabwenge yubaka urugo mu migani 12 ngo kumupfapfa ararusenya akanya akavuga ngo umugore w'umunyabwenge ngo ni kamba ry'umugabo we bigaragara ko uyu mugore aje mu rugo ni wushyira ibintu mu rugo umugore mu rugo umubara nka engine urabona nk'imodoka umeze moteri imodoka irahari iruzuye ariko buri imodoka ntishobora kugira icyo ikora nta n'uko ishobora kugira higana nta n'ikigeraho iyo injini itarimo so injini umugore yari yaraza yashyitse mu rugo areba utuntu twinshi areba hose kubera moteri yikoze ituma imodoka ikora ahantu hose umugore rero ni ufite uruhare runini rwo kubaka urugo rwo guhagarara akamenya umugore yari mu rugo amenya ibiryo birashize amenya abana bagomba gufata ikibenda turi bubivugeho areba umugabo ko icyo akeneye abagabo n'abana beza barahaha bakagira gute ariko kugira ngo ujye kumushyira muri detaye ntabwo bikora Imana yaturemanya ako kantu pastor ukiri aho ngaho njyewe ndacyafite amahirwe yo kuba ndi mu Rwanda ndacyagerageza no kugira wa muco wa kinyarwanda kazi nkaba wa mugore nyine wo mu Rwanda ariko iyo ngarutse kuri mwebwe mwamaze kujya muri diaspora abari hanze y'u Rwanda abageze za Burayi abari muri Amerika Canada n'ahandi ku migabane itandukanye y'isi bamaze gufata wa muco wa hari abasanze ngo jyewe ngomba ngomba kumfasha ntabwo jyewe ngomba gukora ibintu byose nange uyu munsi niwe ngomba guteka nange nkicara ese pastor icyo kintu nk'umushumba kandi nk'umugore ndetse w'umunyafrika urakivuga hiki urakoze cyane iki ni ikintu cyiza cyane shobora kurire gusobanura kandi nkabivuga yes barabivuga ko tuirong iyo dushakanye tuba turi umuntu umwe ariko ntago ari ubushake bw'Imana iyo umugore uje ukaza mu rugo birashoboka shora no gutanga urugero ku giti cyanjye yurongowe ukaburi umugore urongowe ugiye mu rugo niyi Imana yakuzamura tuvuge ngo twege twagiye hanze ntago dushoboye kugira abakozi kenshi barabyifasha bakavuga ati ntago tuba dufite ubushobozi bwo kugira abakozi benshi ariko ntago ari byo y'Imana ikuzamuye ikabiguhaye ubushobozi bwo gukora ibintu byinshi kuburyo uvuga ngo uratahurana niwe Imana iguhaye amafaranga ariko niba iguhaye amafaranga muri Bibiliya dufite urugero rwa Sara Sara yitaga umugabo we Abraham ngo my lord umwami wanjye umutware wanjye umwami wanjye so umwami mu rugo rwe umugabo mu rugo rwe ni a king ni umwami so yashyitse mu rugo umwami agomba kuba treated like a king agomba kubaho nk'umwami so niba ubona ugize akazi kenshi nk'umugore tuvuge ushaka kuvuga ngo nange ndananiwe twagiye gukora ndatanga urugero nkanjye Imana imaze kunshyira mu bintu byinshi ni ngombwa uguma uri umuyobozi nawe w'urugo Imana yaguhaye tuvuge umugabo ni umutware ariko ukaba manager urugo ukaba wungiriza wenda wungirije mu rugo uba wungirije umugabo se wungirije umugabo rero niba inshingano zawe wari wungirije kuko wari ufite ibintu byinshi zije nawe ushaka ukungirije so iyo ushatse ukungirije ni ngombwa urashaka umukozi ariko akomeza ukamuyobora ukamubwira uti turateka ibi ukaba ari wowe utanga menu kugira ngo ukomeze gukata ukontrolinga urugo rwawe ukamubwira uti turateka ibi ibintu byo bikurikiraho abana barakora iki urabategurira isaha urategura ibi ibintu nk'ibyo noneho yabikora washyika mu rugo nk'umugore nubwo waba utanganye n'umugabo wawe nakavuzeho cyagenda bavuga ngo you switch the seasons uvuga ngo switching the season ntabwo ari ukuvuga ngo urahindura ubundi buntu ariko urava muri ya myambaro wari ugiye mu bya byubahiro ukaza ukareba ibyo umugore yatetse ngo buriya hari akantu bavuga ngo the final touch of a woman of a mother is different itandukanye n'akandi kantu umuntu aba yakoze ukareba twaturye twagiye ibiryo bimeze bite bigeze gute aka gasosi se kararyoshye ibi twatetse birakaranze biraryoshye ugashyiramo ikiganza cyawe
n'iminuke zawe ziba zitandukanye niza niza wabiteguye ukareba uko bitegurwa ukareba uko bigenwa ku meza ukabijyana ku meza n'uno ukakira umugabo wawe y'umwakiriye bihabigaragaza abayumva nk'ari wo wabitetse so gyebe ndacyavuga ngo umugore w'umunyafrika not umunyafrika gusa umugore wawe wese hari hose uwiteka yaturemeye gukora icyo kintu kandi tugikora neza nitwe duhaye grace yo kugikora kandi yaratubwiye kutuje gufasha umuntu n'usije gufasha umuntu ramubwira ngo ngo ugomba kubikora nanjye icyo kintu nibazaho cyane ni mpamvu nakubajije so no pastor hari akandi kantu ubushize nigishijeho ndavuga ngo umugore ni umutima kandi umutima wo ntujye uruhuka aha urakoze cyane niyo umuntu asinziriye umutima urakomeza ugakora kandi bakamwe ngo umugore niwe mutima w'urugo hari siroga tugira hani wacu mu Rwanda abagore bivuga ngo ndi nyampinga ndi mutima w'urugo ngo ndi mutima w'urugo ndi nyampinga ndu mugore ubereye Rwanda sinzatesha gaciro uwakashubije sibyo none nkibaza niba turi umutima w'urugo ni gute dusigaye dusubira tugasaba ngo umutwe umfashe gukora nk'umutima ese birashoboka ako kantu urakoze cyane kuvuga kuri ako kantu n'ikintu kiri ngombwa cyane iyo mvuga kiri iki kintu rago tuvuze ngo maybe umugabo akandamize umugore nangagire gute hari mwiterambere ukuri meze rwose umugabo ashaka kugufasha afite umwanya ari kugahagarara nk'umutima kubera iki umugore ndagakunze cyane ku gasiroge ni muvuga ngo ni nyampinga ngo ndi mutima w'urugo ni mutima w'urugo ubereye urwanda ibivuze rero ngo ni umutima w'urugo umugore ko nahagarara ni gute ubu umutima w'urugo kubera umutima wa duhagarara niyo uri mu biro uribuka ngo ariko harya turateka iki ugafira telefone ku ruhande ugahamagara uretse gatoya uribuka aka kantu ndashaka gukora ikintu iki ibyo bintu ntago kenshi abantu bashobora kubikoresha ukavuga tukora iki ubwo nyiri ukicara ukavuga ariko abana banjye bavuye ku ishuri niba hari umushoferi ugahamagara ukibutse dadi no dadi abana wabafashe se abana batashye hari ubwo ngo mbivugiye hari ubwo mwese mwa muri mu kazi kandi bikomeye ariko kubera uri umutima ukora byose nk'uko supplying a bread everywhere in the vein and everything ushobora kuba ukora iki ukibuka ugakora n'ikindi nicyo rena kavuze uko Imana yaturemye katwita umutima w'urugo ikaba n'ahantu hose nabo hanze babitekereza ko gize n'umugabo akagushaka uje kumufasha ya injini rwa rugo rudashobora kugira numva ko twagomba kwiyizera ko twa muto ntituze ngo dushake kuba umutwe kuko yubaye umutwe mwese mukaba umutwe ese ninduza amaraso ahantu hose kandi abakeneye ko amaraso yoherezwa amaraso azana ubuzima so nabagore buri hari ijambo rimwe ruvuga mu cyongereza ngo a woman it's a life giver no umugore ni umutanga bugingo muri busanze nitwebwe tubyara yego tukazana abana tukabashyira tugatanga ubugingo ariko niyo ubugingo buje nicyo kituwa ngo ni umutima w'urugo nitwe tuguma amaraso tumagenda niko zituma urugo ruguma guhagarara niko zituma ibintu byose bigenda mu rugo ndumva rero rwose remenywa nawe ko Imana ishaka kugira ngo tugume turi umutima tugume turi injini nicyo dukeneye gufashwa turababwira ngo numufashe ariko ntibabwira ngo namwe mushumba ukira aho ngaho uyu munsi hari ikintu cyateye kitwa kuvuga ngo isuku kuva iki kiganiro ngitangiye cyangwa se kuko ntabwo ngitangiye kuyoboka Imana TV kitangiye kucaho vuba ariko mu minsi yashize n'umundi cyacaga ku ma Facebook ku ma Instagram ahantu hose kuri social media zanje none ugasanga abagabo benshi barampamagara bambwira ati ngiye umugore wanje usanga umukozi ari we ukora mu cyumba usanga umwana uri muri uru rugo ugasanga none ku buryo hari n'abagabo bamwe bavuga ati ngiye rwose hari igihe kigera umugore wanjye atanahari yasigiye umukozi urufunguzo cyangwa se abakobwa baba hano mu rugo hati yarize akamfuhira ngo ndabasambanye ati none siko rero mbona mu cyumba cyanjye aribo bansasira aribo bankoropera aribo bankorera isuku koko urumva ajye nabye pastor uvugishije ukuri hagati y'umugore n'umugabo noneho abagore nabo nabavugisha ngo ariko se ko ari uba yatashye kare ngo wewe kuki ubundi atakora iyo suku ngo rega ngo mbona icyumba gisana ese hagati y'umugore n'umugabo ninde ukwiriye gukora isuku mu cyumba ninde ukwiriye gutoragura ya myenda abana bajugunyanze hariya ninde ukwiriye kumenya ko amasahani yamenetse yashize ninde ukwiriye kumenya ko amasafuriya yatobotse ninde ukwiriye kumenya yuko umukozi afite ari umunyamwanda wowe nk'umushumba oya rwose urakoze cyane numva nabwira umugore wese umugore waba umuyobozi waba utari umuyobozi umugore niwe ukwiye gukora isuku mu rugo ntarashyika no mu cyumba urugo rwose institution y'urugo umugore ni manager wo mu rugo niwe ureba buri kintu cyose umugore niwe muntu muri iyo ministeri muri iyo company y'urugo umugore niwe ukora ibintu by'urugo so rero isuku rwose
isuku ni umugore umugore n'ugomba kureba urugo se rurasa neza indabyo nibufite igi nibufite ntuze gipangu kiza ese indabyo zimeze neza ese indabyo ziratewe ese ibi bintu byakozwe ibi bintu biri ku murongo ese mfite amataburo meza mu nzu ese mfite intebe ibintu bimeze neza noneho mane ntuza CEO wawe ari umugabo wawe ukamubwira uti ariko Sheri ndumva intebe zigomba guhindurwa igikoni amasahani uko bivuze oya rwose ni twebwe nk'ababyeyi nk'abagore beza niko tugomba kujya mu gikoni tukareba abamenye ibirahuri bingana iki ngomba gusimbura ibihe se mfite ibirahuri byiza se mfite amasahani meza yo kwakiriza abashyitsi ese ibyo abana banjye baragira ahantu heza umutware wanjye se afite rega buriya na CEO ntaga agira nuko ategurirwa neza sinzi niba icyo kintu uko kigenda ugutegurira abandi njyewe ndashaka kugurugera niyo mfite abashyitsi baba shitse bagomba kumenya ko umugabo wanje ibintu byo byose biri special. Urakoze cyane. Reka nkubwira pastor, cera nyiri umwana hari umugari nyogo kure yajya gancira. Uwitwa ngo inkongoro ya dede inywerwaho na dede. Yes. Wenyine cyane. Cyane igikombe cye ngoro ya dede nta wundi wakayimwayo igikombe cye ntigisa nibindi bikombe isahani ye ziba ari nk'ebyiri nk'eshatu ariko zitasa n'izindi niyo ziba zigize hari ikintu special icyajyaho kigize niyo haba hari umukozi ishobora kuba na travelinze azi ibintu byose nanga n'abana banje kuntu bagaburira umutware wanje azi ko bigomba kugaburirwa ibintu byo byose bigaragaza ko ni nyirurugo niwe mutware w'urugo n'ugomba kugira so ngarutse rero mu cyumba bakobwa beza bagore beze icyumba cyawe ni cyawe n'umugabo gusa ugomba gukora icyumba cy'umugabo wawe buri gihe icyumba cy'umugabo wawe ntigikorwa na buri muntu wari we wese ntikigomba kurebwa na buri muntu wese imyambaro yanyu ibintu byanyu byose igitanda cyawe ugomba no kumenya uko gihindura rigaraga igitanda cyacu igomba ari kimwe ndetse no guhindura mu cyumba igitanda ntago gikora kireba hamwe hari gihe nk'umugore umaze amezi atatu umaze amezi abiri ukagenda icyumba ukagihindura ku buryo umugabo yinjira akavuga ati ariko si iki ni cya cyumba cyacu ugomba guhindura icyumba icyumba kikaba gihindutse gitandukanye decoration natwishye kudekora yatugize abantu bashobora guhindura utuntu kwa kundi batubwiye ngo turi multitasking dukora ibintu byose bitandukanye Imana yaduhaye na sixth sense usensinga uko icyumba kigomba gusuka byumva ni wowe ugomba gukora icyumba cyawe uhari udahari hari akantu kamwe buriya relationship n'umugabo n'umugore ni ikintu kiri ngombwa cyangwa ubusabane unyihanganire wowe uba hanze kandi ndi mukoresha cyane ndakumva ubwo ndagira kuko hari abantu batazi icyongereza bavuga igifaransa gusa mbangira ngo nawe yumva ko kantu gasobanuye iki cyangwa se bavuga ikinyarwanda gusa n'icyo gifaransa batakizi kugira ngo amenye bisobanuye iki ubwo busabane bw'umugore n'umugabo ubwo n'umugabo rwose naramuteritaga nkumganishe rwanjye rwose ntari dore nuko bigenda siga mpanze amashuka n'iyarambirwa iminsi itanu ujye uyashyiraho neza uyahindure neza ariko sinzi iyo muteguro iyo mushyire hariya nkambwira nti ntibaze agiye nakurira no kugitwikira icyumba kimeze neza ariko mfite umugisha ubu ngubu umukobwa wanjye agiye kuzuza imyaka afite 13 nkambwira every time if dad niba papa ananiwe nangwa yagize ukabona yagize open the room ukingura icyumba utegurira papa ariko kubera rwagusaba ariko bikora kubera ko uyu munsi uri hano mu Rwanda umugabo yasigaye iri ntibibaho sinya soka mu cyumba niyo naba ndibize gute buri hari ikintu kimwe wenda niba mpaye akanya nshobora kuvugaho yego mushomba kafu mu bintu byose dukora mu buzima wibutse ku inshingano ya mbere Imana yaturemeye ko turabafasha kandi ari urugo niyo institution urabizi ku giterana nakoze aricyo kintu navugaga ngo ibyo twakora byose institution ya mbere inshingano ya mbere Imana yaturemeye twaje gufasha twaje kubaka urugo kwagura umuryango so niba ubishyize ibya mbere baba guhamagaye muri meeting yaba ari pressure yaba ari ikintu cyose ugomba kuvuga ngo ndava mu rugo ibyanjye ya institution ya mbere ihagaze neza so usohoka mu cyumba cyawe ushashe sasa cyumba ntaranoga kugira ngo nisiga ndahantu wese yiyuka urabyuka mu buriri ukagira ugategura wakumva icyumba cya gisa neza ukagenda ukitegura icyo ni ikintu umugore ugomba gukora kandi iyo ubishyizemo ukabiha priorite Imana nayo iragufasha mu bintu byose ugiye gukora ukabikora neza ahubwo hari n'akandi kantu ugiye nabonye pastor uzi ko iyo umugabo abonye ko ikintu wakigize intego ariwo ugikora kuri gahunda niyo abonye wagize impamvu cyangwa wagize akazi ahita kigukorera cyane kandi utamushyizeho pressure utabimutegetse kuko ziyuko hari impamvu utagikoze cyane rwose pastor jewe rwose sinzi bajya bambwira ngo nuko ngo nagire ubuntu ngo nashatse neza ariko simpamya yuko nashatse neza kurusha abandi kuko nashatse umuntu sinashatse umumarayika
sibyo rero ubwo nkumva ari inshingano buri mugore wese yagira inshingano ubwo gye naba wenda kuko gye we nkiri umuvuga butumwa ntabwo nzamategeko cyane ndavuga reka mbaze namwe nk'abashumba kandi munandi utari mu myaka muzi mufite n'ubunararibonye mu rugo none hari kandi kandi nashaka kwaza pastor ese hagati y'umugore n'umugabo ninde ukwiriye gufata intego yo kwita ku burere bw'abana yo urakoze cyane ubundi uburere bw'abana twavuguze ngo twembi umugore n'umugabo dushinzwe kwita ku bana bacu ari ku mugore kuko ari wowe ubana nabo hafi cyane n'umugore niwe muntu ugomba gufata ya ntego ni mugambi kwita ku bana ndasanga urugero ki wenda ntange ku rugo rwanjye kandi nzi ko buri muntu wese ko bimeze umugabo wanjye yishyura minerivare z'abana yishyurira inzu akora ibintu bitandukanye ariko abambaza sheri abana harige minerivare zarishyuwe urumva sheri harige ibintu byageze gutya ese bishuri meze gute usanga no ku ishuri niyo wowe utabikora usanga ku ishuri kenshi babaza abagore bahamagara abagore bakubwira ngo ibintu byagenze gutya so numva rwose umugore ahari hose ni ugomba kwita ku nshingano z'abana cyane cyane nk'abagore dufite abagabo abana nk'ubu ngubu urugero buri weekend n'abana banjye aho bamaze kogera kubera uri umugore uri mu rugo ariwe Imana yaduhaye inshingano ngenda kureba ko abana boze bameze neza nkafata umwe ku wundi yaba ari umuhungu yaba ari umukobwa nkunga ndashaka kureba woga gute ndashaka kureba wigira gute nkareba nkafata ku mubiri nkareba ese ntambyira ufite ni imyambaro ukaganiriza abana bawe b'abakobwa mubika gute imyenda mugira gute so ndumva inshingano ya mbere yo kwita ku bana n'umubyeyi haba hari n'ikintu cyakintu cyo kuvuga ngo umwana waramwonkeje abagira gute hari that intimacy hari rwa rukundo mu cyongereza sinzi ukuntu bavuga mu kinyarwanda muri rwa rukundo rwa kibyeyi rumwe rumeze nk'ibise buri munsi gukurura ku mwana so nicyo kintu rwose nagira inama ku babyeyi yesu turi bize turakora ibintu kintu se turakora ibintu byinshi bitandukanye turahuze imana yaduhaye inshingano zitandukanye ariko niyo nshingano tutagomba guteshukaho umubyeyi ni wowe urera umwana ni wowe utanga uburere ku mwana ni wowe uvuga narakavuze hakantu imana yanyibishuriye birantangaza kuri kiriya kintu navuze ngo a balanced woman imana yarambwiye ngo this generation turimo ababyeyi dutaye ingo nenga tutitaye ku ngo turimo turazamura abagabo gusa ariko ntidusamura ababyeyi we are raising men not fathers so umugabo arimo ibintu bibiri arimo a father arimo a man n'umugabo kandi akanaba umubyeyi akanaba na papa cyane akaba papa so rero ngo uruhane dufite iyo tudashoboye guhagarara mu ngo ngo duhagarare ku rugo rwacu dushobora kuvuga ngo ndaguma mu rugo noneho papa nakankamira umwana mvuga ariko yes wamukubise wamutonganyije n'uko tunababaregaho iyo bikomera ngo atari uyu mwana n'umuhana noneho yamaze kumukubita umwana akagira ubwo urongera ukagaruka nk'umubyeyi ukamwita ariko wibuke kuri umubyeyi cyangwa kuvugisha uriya mwana mugarura none ago yabaye elida yamukubise yamuhanye igitugu ariko ukongera ugaca inyuma urumva ya helper ukamubwita ariko umwana wamurakaje cyane wamubabaje kugira umuvugisha mugarura umwigarurije yamuhanye buri munsi umwana atangira guhunga yanabona ugahungaze akongera akamira akamugarura wabikoze akagenda agafata umwana akavuga ati naraguhanye rega cyagiye akavuganiriza akagira gute urakoze cyane pastor uraho ngaho uyu munsi hari umubyeyi twavuganye muri bari muri iriya ministeri yanjye hari umudamu umwe twavuganye uri mu gihugu cy'u Burayi kimwe ari muri Norvège noneho arangije arambwira ati njye guca bugufi njye guhinduka nkere ku mugabo ko nahindutse n'abana banjye bakamenya ko nabaye mama kandi umufasha ati umugabo wanjye nigeze kumwumviriza arimo abwira kana ke kagahungu kari kamaze kugira imyaka 12 urumva kari muri bashiki bako noneho ngo arakabwira ngo rero umwana wanjye ngo twageze mu gihugu cy'u Burayi wibuke ko ikosa rya mbere urumunyafurika urumwirabura ikosa rya kabiri urumugabo urumuhungu aha twageze mu gihugu cy'abazungu kandi tukageze mu gihugu cy'abagore bivuze ngo umugabo n'umuhungu iyo bageze muri biriya bihugu batagaciro ako kantu kambabaje cyane ati noneho biba kandi nari nsigaye mbwira umugabo ngo umenye ko hano uri mu nzu yanjye ati sigaye numva ni koko n'igihe gikwiriye ko namusohora umugabo nkamwirukana akagenda numva ati ariko numvise abwira umwana wanjye ako kantu ati umutima wanjye uhita ugaruka ese pastor wowe nk'umushumba
ahanga urimubwira urimo urabwira isi yose kandi iki kiganiro kizatambuka ku bantu benshi ku bagabo bari muri Amerika abagabo bari burayi abagabo bari muri Asia bari muri Afrika abagore abana b'abasore n'abakobwa b'inkumi aka kanura kavuga iki ko kuvuga ngo uyu munsi umugabo ahari hose sigazi ko ari igikange nta jamba kigira nta bwisanzura kigira turi ku ngoma y'abagore ku buryo abagabo bacu basigaye batwishisha batakina dukunda kubera ko turi ku ngoma y'abagore urakivugaho iki nk'umushumba kandi nk'umuvugizi w'Imana oya urakoze cyane kumva icyo kibazo biranshimishije mu bintu ndwanira kandi ni munkora n'abagore aho mbabwira ndashaka kugira ngo twumve twibuke ko nta muntu ushobora gusimbura umugabo rwose ndashaka kubwira abagabo mpahumurize kandi mbwirireho n'abagore Imana ire mu mugabo yamubwiye ngo umutwe niwe mutwe w'urugo nuko bimeze hayirake y'Imana ni Imana hakaza umwami Yesu waducunguye noneho havaho umwami Yesu akajyaho umugabo so umwami Yesu ni umutwe w'umugabo umugabo ni umutwe w'urugo nta munsi nuko bavuga ngo ni ingoma y'abagore nta munsi umugabo azaba umugore umugore azaba umugabo so institution y'Imana ndashaka kubwira abagabo ngo mufate imyanya yayo Imana irabubashye nta umugabo aba umugabo kuko afite amafaranga afite amashuri umugabo ni umugabo ufite amafaranga utayafite Imana yakuremye kuba umuyobozi w'urugo fata umwanya wawe ni nacyo kintu mbwira abagore ngo niba ushatse Imana igatuma ujye muri rwa rugo ukagenda Imana ikagucishamo umuyoboro wo kuba umugisha Imana yahaye umugisha wa mugabo kuko umugisha wawugize uri muri wa mugabo noneho ukaza kugira ngo wongere umushyitse aho mu rwego agomba gushyira muri Bibiliya haravuga mu migani 31 guhera mu murongo wa 10 gushyitsa ku wa 31 haravuga ngo umugore w'umunyabwenge ninde wamubona ngo she's far ngo arusha agaciro cyane Marijane reka tuvuge ngo Marijane munsi ari zahabu ari yamabuye y'agaciro na yamazahabu twambara yose umutima w'umugabo uramwishimira kandi ukamwiringira cyane umwiningira gute iyo ushugashika mu rugo Imana ikagucishamo kuba umugisha bya bintu ubukora institution y'Imana ubugiye gukorera uwiteka ubugiye gukorera rwa rugo ubugiye kubaha uwa mugabo noneho niba Imana iguhaye amafaranga ikaguha kuba umutwe wo kugira urazi kuzuza kugira ngo uzamure wa mugabo mu migani uyu ukomeje 21 nanga 27 aravuga ngo ushitsaho witiranye n'umugabo wabakomeye si nukuvuga ngo ubuje gukora bya bintu mwembi babiri mugomba gushyashyaho umwicanye n'umugabo urabakomeye so amafaranga icyo ufite icyo ukora ntigishobora gukuraho umwanya w'umugabo ndashaka kubwira abo bagabo bose muri Afrika araba ari burayi arabantu hose urugo Imana yararuguhaye uri umutware w'urugo itavuze ngo icyo ufite nanga icyo udafite byose ntacyo bimaze ntacyo bitwaye uje abaje kugufasha abaje kugukora abaje nko kugira ngo akore kaza cya kintu ufite wamuhamagara nakunze ikintu n'uzo mbigira abantu nakunze ikintu Joyce Meyer yavuze yaravuze ngo twebwe skills Imana dushyizemo turi abakobwa ziba zigenda kuimplementinga umuhamagaro Imana yashyize mu mugabo byaranejeje cyane so nubwo ngo jyewe niba mfite umuhamagaro wo kuvuga ubutumwa iyo ngiye mba njyanye kuzuza umugabo w'umuhamagaro wanjye kugira ngo tuvuge ubutumwa tugire niba uri umucuruzi ubugiye kugira ngo ushore bwa buriya mugabo harimo ubucuruzi ubugiye kugira ngo ukore umukorere kugira ngo mugende ubucuruzi bugende bujye hejuru so muragenda mugafatanya mukazamura ya skill ngo ugiye kwactivating no gushotora no kugira ngo ni nko kwatsa cyangwa kwenyegeza wa muhamagara mu mugabo wawe mukagenda mukaba abacuruzi mugakomera so umugabo rwose nta kimusimbu noneho rero tugeze aha ngaha pastor ngo ukoze hasi unyibutsibuye uravuze ngo ugiye kwatsa umuhamagara uri mu mugabo wawe noneho uyu munsi abagore rero babanya sengesho njya mpura n'intambara cyane hari ingo nyinshi njya kuganiriza abagore n'abagabo n'abarokore pe n'abanyetorero njya nkunda kuvuga ngo bari mu itorero bose siko ari abarokore reka mwe bona abanyetorero na barasenga kwa none ugasanga umugabo arashwana n'umugore guturugo kagenda kamara iminsi 3 mu rusengero ngo yagiye gusenga umugabo bikamucanga akabura icyo akora mu rugo akabura icyo afata abana bakamunanira cyangwa se akavuga ati giye ibyo bintu simbyumva ese ubu ndasengiye hano mu rugo si ntago Imana yamwumva ubundi ugasanga umugabo buri mugoro barataha agasanga ngo umugore ngo yagiye mu masengesho akaza saa 6 saa 8 z'ijoro aje gukomanga ngo avuye mu masengesho ubundi ugasanga ngo mbese ni utuntu twinshi tugonganisha umugore n'umugabo mu gusenga noneho hari n'uwo umugabo yigeze kubwira ngo sinshaka yuko usubira muri korali ndashaka yuko uzajya ujya gusenga ku cyumweru gusa
ese pasta niba umugabo wawe adakijijwe akaba guhaye iryo tegeko jewe wenderiane je wangerakijijwe nta kibazo tugirana kuko je byinshi tunabigendanamo tuba turi kumwe ahantu hose kuva twakirijwe rimwe tubihagarara muri mwe ariko none urugero umugabo wange arambwiye ati sinshaka kuzongera kurara mu masengesho ariko akanyemera ko ndasasa karaguhasi nka kararaho mu rugo pastor hari icyaha naba nkoze nagiye kurara mu rusengero nkarara mu rugo urakoze cyane icyo ni ikintu gikomeye cyane cyo kuvuga ngo niba uri umukristo abakristo turi tara turi umunyu wese so rero ndumva ukishijwe bwa mbere ugomba kuba iyo ni inshingano Imana iguhaye iyo ni bashobora gukoresha ajye sinarabyita n'umusaraba ariko ni responsibility ni inshingano Imana iguhaye kugira ngo ugire icyo ukora so ikintu rero umugore niba ukijijwe umugabo watarakezwa ikintu cya mbere ntekereza ugomba gukora uko ushoboye ku buryo umugabo wawe umwerera imbuto zishoboka imbuto za mbere ni iki icyo akubujije ntugikora kandi akikubujije urihangana noneho ugahindura strategy ukamusengera n'ubwo ati jyewe ntabwo nshaka kujya kurusengera buriye wanze ukagenda vuba ahubwo ubutinjije amasezerano ikintu ukora uremera ukamubaza uturanyemera ko nsenga hano ukajya hariya akabibona kuba utagiye gukina ugafata icyumba kimwe ugafata saro kandi ntuvuge ngo nanone ngo ugikomeranje muza gusinzira naho nijoro icyo kibazo nahuye nacyo cy'umugore ambwe ngo giye ngo iyo ndimo nsenga cyane ngo arambwira ngo ndamusakuriza nibyo nibyo ugomba gusubira bya Imana ni ngombwa ko dusakuza cyane nibwo Imana itwoya oya Imana yaduhaye ubwenge ahantu cyo ndukomba gukora ugurafata umwanya umusengere akubona usenga akubona usomije jambo ry'Imana uri mu rugo ntagari ngombwa ngo ugende ukasenga ngo mana umugabo mana ndabyemeye ariko umugabo ndashaka ko tuzajyana ukihangana ukamusengera no muri icyo gihe rero ushaka nuko amenye Imana yawe ugomba kwera imbuto hari ibintu bimwe byinshi cyane ugomba guhindura unakora binarenze kugira ngo abone ya mana wamenye kugiza ariko we wanze nguragiye ntagari byo ntago mpakanye kumva tugomba kujya gusenga ariko niba ugiye gusenga umugabo atarakizwa musaba uruhushya abanze yemere kugomba kujya gusenga ntabwo ushobora kuvuga ngo ugiye hanze umugabo atabyishimiye ngo umare iminsi 34 uri hanze kandi niba byemeye mubwira aho ugiye mubwira amasaha ugeze niba rero nk'abakijijwe bo kenshi hari n'ababikora batagize rwose ntago ari ikintu kibi ntago ukora retreat buri munsi hari ikintu tugomba kugira ubwenge niba Imana yaraduhamagaye ngo dukorere Imana niba dukora umurimo w'Imana ugomba kumenya ko ufite urugo ntago no munsi cy'umweru iki cy'umweru ujya gusenga inshuro eshatu warangiza ikindi cy'umweru ukajya gusenga inshuro nke ikindi ukajya gusenga inshuro ntago ibyo bivuze ngo urakorana n'Imana ariko ikintu ukora ugira gahunda ukavuga uti mfite amasengesho ku rusengero ubwo sinzi biraterwa abantu kwizera biratandukanye tuvuge ndi umunyamasengesho kandi kubwira ndi umunyamasengesho nantangiye gusenga ndi umunyamasengesho n'ubu mu itorero nkoreramo umurimo w'Imana dufite ry'umurimo w'Imana muriye abanyamasengesho dukora umurimo w'inkoro abanyamasengesho ariko tugira gahunda niba dufite amasengesho ntabwo tuyakora buri cyumweru kuwa gatandatu ntabwo tugakora buri munsi dufite amasengesho kuwa gatandatu umunsi niba tuvuga ngo turakora umunsi wose cyangwa turakora igice cy'umunsi hari ubwo dukora umunsi wose ntabwo umugore buri kuwa gatandatu yabura mu rugo wose yabura gukora igice cy'umunsi niba tuvuze ngo iki gihe niba ari igihe cyo gusenga nk'ubu urugero ndi hano ariko nateguye ko kuwa gatandatu dufite amasengesho y'umunsi wo dufite retreat ibyo twita retreat workshop ese wowe usenga ahugura niga ariko iyi ni iminsi duhura kuwa gatandatu tugahura nyuma ya saa sita none se kuko ngira umwanya mu rugo so ndumva icyo kintu rwose ahubwo niba guciye mu ijambo hari abagore cyangwa se hari ibyumba biri hano hanze reka ngaruke ku byumba hari ibyumba hano hanze bitaraba n'amatorero bitaraba n'iki ugasanga ku wa mbere bari mu cyumba wahagera ugasanga umubare munini urimo n'abagore ku wa kabiri hari icyumba ku wa gatatu hari icyumba ku wa kane hari icyumba ku wa gatanu hari icyumba ku cyumweru ngo hari amateraniro ubwo ikigoroba akaba aribwo batirirwamo ese nk'uwo mugore umugabo we abyuka ajya gushaka akazi k'ubuyede n'urugero cyangwa se akajya gusunika ingorofani cyangwa se akajya gutwara moto cyangwa imodoka cyangwa iki ubwo agenda avugira kuri categories ngenda mbona za hano none wa mugore we aho kugira ngo asigare mu rugo akore iby'urugo n'iki akajya muri ibyo byumba n'ibiki byose ese pastor utugiriye inama nk'umushumba harya ubwo wa mugabo nagira amahane cyangwa se natongana cyangwa se narwana ikibazo ni wa mugabo cyangwa ikibazo ni jyewe mugore utarimo umwerera imbuto arimo araza agasanga sinakoropye inzu sinameshe nta kandi kazi ngira ngo nishyireho umukozi kugira ngo umugabo aze gusanga ibintu byatunganye ese abo bantu bo nk'abashumba murabagiriye he namwe urakoze cyane
ngira ngo uko mbitekereza ntizere ko bitavuga ngo umugore nta nubwo ntago byashoboka mwitorere mu myizere yose ishoboka bitavuga ngo umugore ngo waba uri mu cyumba guhera ku wa mbere gushyitsa ku cyumweru ngira ngo wende ibyo byumba wenda barasimburana niko natekereza ariko niwe ujyayo urugihe rwose mubyeyi mwiza mukozi w'Imana umuntu Imana yahamagaye niba ufite n'umuhamagaro wo gusenga niba uri n'umuhanuzi niba ari niki urugo ni cyambere ndumva bishoboka niyo waba ukora umurimo washyitse umuhamagaro kugira ibirenze iminsi ibiri ujya kuyobora abo bantu ugira iminsi ibiri uyobora abo bantu nangwa se niba uhari ugira amasaha niba unagiye mugiye kugaburira abantu ugira amasaha rwose udakora unkurukiro ukora we ndumva ko bitashoboka ugomba kugira umunsi ariko niba udakora umenye ko ufite hari nabareka kazi hari nabareka kazi ngo yahamagariwe kuba umuvuga nkubere yano uyu munsi umuvuga ubutumwa kandi ngakora nakazi kanje ariko harabaka depoje burundu ngo Imana yamuhamagare ko umuvuga ubutumwa sigahirwa agenda na bibilia ahubwo akumva araguhamagaye pastor kati nzaza ku rusengero wanyu Imana yampaye message yanyu ubwo akaza mutana muha bitana gataha mushwanya ahubwo barahara abo bantu rwose bataye akazi burundu ese mutubwire murabarera gute cyo se murabagira ihe nama kugira ngo yumve ko numugore mu rugo akeneye kurera abana akeneye guteka akeneye gushakisha naho yacuruza inyanya cyangwa karoti cyangwa igitenge ariko byibuze akagira icyo yagera nimutubwire urumva ndashaka kuvugira ha ku mugore wari we wese umugore wari wese twavuze ngo ni manager mu rugo agomba kugira icyo akora so ukuntu numva uko byayemeze kose niba n'umugabo agomba kugira icyazana mu rugo wenda tuvuge nta kazi ufite hari ubwo washaka akazi hari akazi mu rugo wihangira imirimo ugomba guhanga imirimo ugomba kureba ko urugo rwawe rumeze neza ugomba kureba ko ibintu bigenda ugomba gushaka abufasha ugomba kugira gute ugomba kubona no mu rugo ugategereza abana bakaza uko bafashe ibintu byose bishoboka ubwo ndavuze kudafite akazi noneho awundi adafite akazi yahamagawe arimo avuga ati Imana yampamagaye Imana iratubwira ngo tugomba kwikunda kandi tugomba no gukunda ibyo Imana yaduhaye nta gushobora kuvuga ngo urakora guhera ku wa mbere gushyitsa kwa gatandatu ngo uvuge ngo uragize nta gushobora kuvuga ngo uravuga ubutumwa ahantu hose iminsi yose so gira gahunda niba Imana yanagutumye ntago igutuma buri munsi niba nagutumye nta nubwo wagenda buri munsi niba uri muvuga ubutumwa ugomba abagore tugomba kugira gahunda niba Imana yaguhagurikije ukavuga uti ndakora umurimo w'Imana ku wa mbere urajya gukora umurimo w'Imana ariko ku wa kabiri ugomba kuba uri mu rugo abana bakubona umuryango ukubone n'abantu bahagusange unarebe n'uko ibintu bimeze noneho niba uvuze ngo ku wa gatatu ihe iminsi niba ukoze ku wa mbere no ku wa kabiri nangwa se ku wa gatatu no ku wa kane ugira iminsi nangwa usice mu munsi umwe numva nababwira abadamu ngo rwose niba Imana yaduhamagaye tugomba kugira icyo dukora kandi rero ntago byemerewe ijambo ry'Imana ravuga ngo udakora ntakarye ugusiga ijambo twaricaho kuvuga ngo niba utanafite n'intuzi ashaka ikintu ukora cyane rwose numvishije ubuhamya bwa mbere bwiza ngo nyize gukoresha amaboko ye cyane naze mwigisha gusuka iyi misatsi ushobora kugira ugira ikintu gito winjiza ugira uruhare rwawe n'umugore wawe urangiza ujye kuvuga ubutumwa none usenge rwose urakoze cyane pastor none hari akandi kantu rero nsigaje utuntu nka tubiri kugira ngo dusoze kuko n'amasaha yagiye burije ndashaka kubaza pastor urugero umugore n'umugabo hawe amakimbirane mu rugo tugiranye amakimbirane turarakaranije ni urugero wenda turakaranije ari ninjoro turaryamye nta uvugisha undi burakeye ese kugira ngo ya makimbirana cyangwa se tugiranye amakimbirane na mu gitondo turabyutse twese tugiye mu muhangayiko y'isi tugiye mu kazi tugiye he ese kugira ngo ya makimbirana ashire ninde ukwiye gutera intambwe ya mbere ngo asabe imbabazi cyangwa se ashotore mugenzi we kugira ngo barangize cya kibazo ubundi nyambo ni abantu bagiye mu rukiko habanze ufite ikibazo ariko none ndashaka kubaza mu gikristo ninde ukwiriye kubanza gushotora undi akaba yamusaba imbabazi cyangwa se akarangiza aya makimbirane urakoze cyane icyo kintu ubundi nakavuze ngo twembi niko tugomba kubikora ariko buri hari ikintu Imana yakoze ravuze ngo hari itegeko rivuga ngo umugore ngo wubahe umugabo uce bugufi wubahe umugabo umugabo ukunda umugore buriya rero ni vice versa Imana yaduhaye amategeko kuko izi ko abagore dukunda cyane ari gukubaha no guca bugufi bitugora none nibwira umugabo gukunda kuko izi gukunda bimugora ariko byaba byiza kureka ibintu byose kuko nta bagabo bakunda intambara so sije kuntu kubimera
iyo habaye amakimbirane mu rugo ndashaka urugero buriya gutegura gushakana n'ikintu gikomeye cyane ndifuriza abakobwa n'abahungu batarashaka gutegura gushakana communication kugirana umwanya gukundana n'ikintu kidasanzwe so twaganiriye n'umugabo wanje namubwiye nti Sheri ariko ubundi habaye amakimbirane tukitana abashere turimo dushakana tugira nuko tunarabiretse se pastor ntabwo twari abashere yarengize ngo mwarabiretse twitana love twitana Sheri twigana sweet twigana twitana byose ni sugar in my tea niko twavuga iskari mu bicaye cyane turabyitana n'ubu ngubu kandi ntabwo tuzacye tubiretse so nero namugandire ko subundi hagize impamvu ndo wabigenze tugirana inama ngo kugira ngo dukomeze tujyana mu ishuri niba hari uwarakana ishuri dufatanye guherekezanya kujya mu ishuri rwose mugabo wanje mbere kuba mugabo wanje mu bakristo ni musaza wanje so ngomba guharanira ko musaza wanje azajya mu ishuri nawe agaharanira ko umushiki wazajya mu ishuri so niba ari jyewe nagize agakosa ku mugabo nanga nagize namfashe narakaye mbere amfashe kungarura kugira niba ari nawe nange ariwe ari je na nabonye ko namurakaje na yarakaye cyane nimufashe kugenda kugira harakanurira kagira gashotorana rwose bagore twebwe abagore burya tushiramo umujinya vuba kandi imana dufite urukundo rwinshi so tugerageze uko byabimeze kose niba harakantu kagize shotoza umugabo wawe kumubwira ngo bitesheri ariko se byagenze bite hari nakantu kamwe mwibutse za gahunda nziza ushobora kumukorera mu burire n'ijoro mubwitse atari kuno munsi ndagwike niba yanababaye niba hari ikintu y'umushotoye birakunda ariko nkaba nanavuga ngo twembi dushotorane rwose ntago bivuze ngo bikeneye umugabo nanga bikeneye umugore tufashanye kujya mu ijuru Okay, pastor, uchira hongao. Hara utubazo mazimi simura natuko. Mugara kama ngati, jeo munga manja chinyuma na nami menye na mufashe. Nechi menye menye harivirguara ya zanye. Jeo nago na mubabarira na shaka na pecha. Na mganza na umugore ni ihe nama wa mujira. Kuweko umugawa ya musabji mbabazi ya mgati nukuri mbabarira. Chango sakana mgati nukuri na abyo na kozi. Hariko kuweko umugore bimuri mwenye oya na mgumna mumba na ubwo namubabarira n'ukuri je namwanze namwanze ndashaka gutandukana na uwo mugore we wamugira ihe nama kandi ni umukristo arasenga ariko akubwa ngo ntabwo yamubabarira ntabwo yamubabarira urakoze cyane ikintu nshaka kuvuga iyo utababariye ntushaka kubabarirwa niko ijambo rivuga buriya iyo tubabariye nitwo tuba twituye umutwaro so umugore mwiza wabarababajwe bishobora kubaho muri icyo gihe wenda umugabo akaba yaracitswe nangwa wenda uwo mushatsi adakijijwe hari nubwo bamwaguye kubera impamvu zitandukanye wenda yagize igisitaza ariko niba akoze amakosa akagira icyo akora ikintu kibaho Imana idusaba uje gusaba imbabazi twe wese umubabariye kuko warababariwe atazi gusabye noneho se pastor atazi gusabye kandi wowe uri umukristo umva rero aho nahantu hakomeye Imana yadushize ikintu kimwe yutababariye ntubabarirwa kandi yutababariye ugumana umwenda ugumana ikibazo ugumana graduates ugumana ikintu mu mutima so ikintu musaba nk'umuntu ubonye hari umugabo yakubabaje nangwa hari cyo mwapfuye nanga yakoze ikosa ribabaje nk'uko abivuze akoze ikintu kitemerewe kitabayeho ikintu cyambare uje imbere y'Imana kugira ngo utaguma no wamujinya ukabanza ukarira umene ukasaba ubuntu bwo kubabarira noneho Imana irabutanga yiguhaye ubuntu umubabarira ataragusaba imbabazi buriya kiracyo cyo kujya gusukubwa gusaba imbabazi ni igikorwa akora kugira ngo yibohore ariko we kugira ngo ubohoke ugomba kubabarira niyo utasabwe imbabazi rwose nicyo kintu buriya yubabariwe ububohotse kandi niki Imana idusaba ngo twarababariwe tubabarire icyo rero nta kintu rwose tubikiramo ngo yubohotse yubabariye ni wowe witwaye umutwaro kandi ugukira amahoro muri wowe urakoze cyane mushumba noneho tugana ku musozo akanyuma nakubaza hari akanumaze iminsi impariraho cyane n'abadamu cyangwa se nganiriza abadamu ariko nkumva ntibakumva neza cyane noneho nkavuga noke reka nzashaka abashumba cyangwa se abantu bakuru bantanze muri iyi mishinga y'urugo bambwire ukuntu bigenda ese umugore n'umugabo muri cya gikorwa cyo muri ministeri y'urukundo bageze hariya mu gikorwa cy'urukundo bageze muri ministeri yabo buri wese yibereye mu bye noneho muraryamye mu gitondo murabyutse ejo murangiye muraryamye ejo mundi murabyutse umwe arakariya undi arakariya umwe ngo umugabo ntanyitaho undi ngo umugore ntanyitaho ese pastor ninde hagati y'umugore n'umugabo
ninde ukwiriye gusembura cya gikorwa cy'urukundo urakoze cyane ejeje ndigisha abagore benshi cyane kandi nkavugana nabo cyane cyane n'abakobwa bagiye gushaka ni ikintu gikomeye kandi dufite inshingano buriya Imana iri mu mugore sinzi ko ndi bivuge wenda ku buryo bifite intuza iri mu mugore no kugira ngo umugabo ajye gushaka yaremye kuza kumufasha ariko situation nini yaje kumufasha kuko ibindi byose bitangwa n'Uwiteka yaje kugira ngo kiriya gikorwa cy'urukundo gihame amen waje kugira ngo ukore kiriya gikorwa nicyo kintu ufasha umugabo nicyo kintu uza kuzuza umugabo igikorwa cy'urukundo niki Imana yaturemeye abana baza nk'umugisha amafaranga aza nk'umugisha ibintu byose so rero ikintu bimera iyo habayeho uwo mwanya wo kuvuga ngo umugore arahuze n'umugabo arahuze na nka rutuntu bapfuye kugira ngo bigire umugore rwose niwe ugomba gusembura iki kintu barakubwira ngo byonyine kuko abagabo niki kintu Imana yabahaye kugira ngo bakore ngo niyo wambaye neza ukajya mu cyumba ugakora modeling ukagira ngo tugo niyo wambaye neza murabyumva hari ikintu wambara neza kandi hari imyambaro yo mu cyumba so iyo myambaro yo mu cyumba rero yo yambaye ugaca imbere ye niyo waba murakaje nawe ukagira utwukora ukagira utuntu two kumusetsa bakita modeling niba ari kumodera mu kinyarwanda sinzi kwabivuga no kwiyereka nkiyereka hari utundi tuntu ariko nkaba navuga ngo twembi tugomba kubikora ariko umuntu wabisembura cyane n'abagore hari utu message wandika hari utugambo uvuga hari udufoto wohereza hari utujwi ugomba kugira buriya cyane cyane icyo gikorwa cy'urukundo gitegurwa mutaranabonana kandi kindi uko wakiriye umugabo nabyo bisembura niba icyo gikorwa ushaka ko kinakoreka umusembura rwose akinjira mu nzu uko umuramutsa akabiza umuha uko umwakira utugambo umubwira ibyo ukora uko umugabo burira biriya byose bitegura cyagikorwa cy'urukundo so nkumva rero rwose Imana yarakoze cyane Imana igumugisha tukira aho ngaho ese biremewe ko umugore yakora kuri umugabo wahashaka hose cyane yewe Imana umugore w'umukristo biremewe biremerewe cyane biremerewe ndumushumba ariko kiriya gikorwa ni Imana yatwemereye arakubwira ngo uyu mumaze ko umugore n'umugabo mwabaye umuntu umwe none se watinya umugabo wawe kandi mwabaye umuntu umwe gute wemereye kumufata ahantu hari hose yemeye kugufata ahantu hari hose uba umubiri we aba ari umubiri wawe so uremerewe nta cyaho gukoze iriya ni ikintu Imana yemeye kumugaragaro mwabaye umwe rwose bakore beza ntabwo gukunda ari uko abanyamahanga ntabwo gukunda ari uko abantu badakijwa ahubwo nuko tugomba kugaragaza urukundo rurenze tugomba gutanga urukundo ruhagije ku bagabo bacu tugomba kubafata bagomba kudufata aho bashaka tugomba kubafata aho bashaka tugomba no kubigaragariza hanze ugendana n'umugabo wawe muri more nanga n'umugore wawe reka abantu babone ngo uriya n'umugore n'umugabo umwe ntagende hariya ngo unagendere hariya kilometero ndereka mugomba kugendera kandi yemerewe kumufata ukuboko uremewe kumuha akabizi kugira gutya haleluya uremewe kumuha akabizi rwose muri bo murabyumva ariko gusoma uremerewe gusoma umugabo wawe rwose uremerewe kumusoma iba ari umugabo icyo ni ikintu kigaragaza ko muba muntu n'umwe so nta kintu nta cyaha kirimo ntabwo Imana igeze itubwira ngo dufatagure niba hari ikoze none reka dusoza ariko mbere yuko dusoza nongera nkubaza akantu gato nari nibagiwe ese pastor uyu munsi wowe nk'umushumba wanjye uje mu rugo uje kunsura hari na mabukwe hari data bukwe hari papa na mama wanjye n'umutware wanjye noneho cyagiye ngiye kubaseriva cyangwa se ngiye kugira icyo mbahereza pastor nahera kuri nde nahera kuri data buko na mabukwe nahera kuri papa na mama nahera kuri wowe umushumba cyangwa nahera ku mutware wanje ndashaka kumenya nahera kuri nde kuko ako kantu kajya kajijisha abantu benshi ugasanga umugore n'umugabo babipfuye ngo yewe usigaye usimbuza abandi bantu mu rugo rwanje undi nawe ngo yewe ngo wabigenza ute nk'umugore urakoze cyane ndumva iki kintu abantu dukeneye kubimenya mugabo ufite umushumba ndi n'umushumba fita abashumba dufite ababyeyi bacu mu mwuka ariko iyo washatse mu rugo rw'umugabo wawe umugabo wawe niwe ugikomeye kuruta bose amen niba ugiye kwakira kugira ngo n'umushumba wabibone ugomba kwakira umugabo wawe neza cyane amen niba uje guseriva ibyo uzanye reka bone ko umugabo wawe umwubashye nibwo ashobora no kuguha inshingano ese bakore beza ese bagabo beza ese abantu bakoze ibimana mushobora kuvuga gute ngo bakubahe kurusha umugabo ugiye gusura uzamushinga inshingano zo gukora umurimo w'Imana azamenye cyo kubanza kukurugo ngo banzi Yerusalemu niba Yerusalemu hatameze neza ntago umurimo w'Imana uzawukora neza gerera ahantu navuga n'ababyeyi bawe niba uje guseriva ababyeyi bawe niba uje wabateguye amameza uzu bizanye ibintu byose yego ntuzanguza ni cyawe gusa niki ariko niba uteriye kugira ngo uhereze umugabo yicaye rwose hereze umugabo wawe bwa mbere nurangiza uhereze abashumba bawe nanga ababyeyi kandi niba reka amazi mubwire niba ababyeyi bahari baruta abashumba ndumva yego kumuco
ubwo tugiye mu mucu kandi tubyumve ababyeyi b'umugabo wanjye bahari nije kuba safe nta mugabo wanjye ntari bugira ikibazo nshoboye guserva ababyeyi bwa mbere naterura nkahereza ababyeyi nkahereza umugabo wanjye nkahereza umushumba wanjye niba ari byo nzanye dutegure ku meza hose ndabaserva kandi bose mbereka ko mfite icyubahiro ko niba ngomba guhereza hari ababyeyi bakuru ntago babashumba baruta ababyeyi banjye nago n'umugabo wanjye rwose arabyubashye ariko niba ari bakuru cyane arabizi ko nubaha ababyeyi nk'abahereza ikintu kandi kikaba cyiza nawe ubwahubwo yabonye ko wamwubashye ahita akubwira ati banza hariya cyane cyane ariko ubundi byaba byiza ari bo babanje kwereka rwose umugabo wawe umuha icyubahiro anabone ku rugo ko hari undi wamurutisha bagenda bishimye ariko siko dushobora kubuhamya ku babyeyi bacu kuko kera ntibari bintu batabibona ariko yuje akabona ukuntu wubashye umugabo wawe arataha akavuga ati ariko Umwana wanjye arubashywe cyane ahera kanamuha n'icyubahiro kuko rura n'urugo ni institution yindi yo mwashatse bari abantu baba ari abashyitsi ariko iriya ni governance ni umuyoboro wundi ni ministeri yindi kandi ministeri iravogerwa Pastor Kati rero twasoza ushimira abakurikiranye ikiganiro cyacu urugo niki kuyobokamana TV kandi n'abasezera tunakwifuriza urugendo rwiza kuko mukanye ugiye gufata indege utugwifuriza kugera mu rugo amahoro ukanasanga na kampani yawe ikimeze neza cyane ni karibu usezera bene data udusoreza urakoze cyane Eliane ndashimye imana rwose ndagushimiye kubwo iki gikorwa gikomeye urugo niki mbega ikiganiro cyiza ndashaka gushimira kuri iki kintu wakoze kuba uhagaze kugira ngo ugarure icyubahiro cy'Imana erega buri kintu cyose urugo ni institution y'Imana nicyo kintu Imana ihagazeho kandi ikunda kandi yitaho so urakoze rero kwabaye babyita ngo agent nicyo ngiye mu kinyarwanda ni umuhagarariza wabaye intumwa y'Imana yo kuvuga urugo cyaricyo so Imana iguhe umugisha ndagushimiye kubwo imanya wampaye kugira ngo nshobore kuganira n'abanyarwanda n'abanyarwandakazi nshobore no kuganira n'amahanga nta nubwo ari abanyarwanda gusa n'abakobwa beza watoranyije hariya tujya duhurira mu gikari kugira ngo babyumve n'abayobozi kugira ngo bumve ko urugo turushyigikiye erega dushyigikiye n'igihugu cyacu kuko iki kintu bahagaze ku rugo duhere ku babyeyi bacu ubuyobozi b'iki gihugu n'abakozi b'Imana bahagaranye nabo so kuba warabaye umuntu ushobora kuba intumwa guhagarara kugira ngo uvugire uhagarare ukuri urugo inkuteka bw'umugisha kandi ndagusengera kugira ngo Imana izakubakire urugo rukomeze kubakira urugo ruzima abana bazamuke nakubwiye hakantu ko institution y'Imana kugira ngo ihagarare neza nuko urugo rutavamo turera abana bakareba uko twifata umugore n'umugabo abagabo bakareba uko bifata umwana akareba ukuntu ashobora kuba umugabo akareba nuko ashobora kuba umubyeyi akuri rero gakoreka kuko duhagaze nkabashobora nongera no kubashimira ku mwanya wose wampaye uhagaranye nanjye muri breakfast seminar for women in leadership nagize mu cyumweru gishize muri Melcorin cy'abagore b'abayobozi so ukomeze ube umuyobozi mwiza ube manager mu rugo ube manager muri ya company Imana yaguhaye hanze na company mu rugo ube manager mu gihugu cy'u Rwanda ube manager no mu gihugu cy'isi uwiteka kwagure yagura urugo rwanyu yagure n'abagore b'iki gihugu nk'uko Imana yabahaye ijambo iryo jambo ntituzarateshuke be a balanced woman God bless you kandi Imana ihe umugisha iyobokamana TV mwambereye umugisha ikintu natura nuko ngo nzasanga mufite studio nini cyane televiziyo yanyu tureba ahantu hose iminsi yose uwiteka abahe umugisha kwakoze cyane mushumba Imana ikumpere umugisha cyane nongera mbabwira inshuti z'umusaraba inshuti biyobokamana TV mbabwira ngo urugo ni iki urugo ni company y'Imana ni company yungura Imana ni company yungura igihugu ni company yungura isi kandi nituyiyobora neza tuzahindura isi be nziza ariko nituyobora company nabi tuzoreka isi kandi isi bimbe cyane rero najya mbabwira ngo niba waramenye Kristo niba warakijijwe niba warahindutse niba uri umugore koko uzuburiwe ndakumenyesha ngo ngwino muri company yitwa urugo hanyuma twubaka urugo rwiza twubaka abana bejo hazaza twubaka igihugu cyacu neza twubaka Afrika yacu ndetse nurwa na nisi yose muri rusange hanyuma tuzabona ijuru rinini twahereye mu ijuru ritoya ijya kurisha ihera ku rugo mugore mwiza ahera mu rugo rwawe ibindi byose bizagenda biza ndabashimiye cyane abo twabanye kuyobokamana TV nasoza mbaha nimero zanjye n'umundi nk'ibisanzwe amazina ni Evangeliste niyo nagira Eliane ndo umubyeyi w'abana bane n'umutware wanjye nimero zanjye ni 0783 4044 0783 4044 ni muze twubaka urugo dufite n'umundi ministeri hariya mu gikari Pastor Kati Imana ijye guha umugisha uduhe inama nyinshi cyane hanyuma turushaho kugira neza isi yacu itoro ryacu ribe rizima Kristo azasange tukiri mu byishimo Imana ibampere umugisha shalom shalom